Iya bimeze bite birazikije gute rero ya ndabakunda kintu cyane kubana mukurikirana na filime zanje de je bita banyita rukuruzi magnet rwogera ya kubana bashaka gukurikirana ndetse utu filime twanje twongera imitsi yo kubamura bizu kuntu mugomba kubigenza ndetse aka karacyari the hidden secret kakandi mugomba kujya muri butuntu twongera imitsi yo kubo twa buri munsi ndetse ushaka kugikomeza ureba butuntu twongera imitsi we kintu uzajya ukora ni kimwe gusa nuko ugiye tujya aho ngaho ndetse ugahita ureba kuri nimero zacu 0789 79 2039 ukagireba the hidden secret witonze ndetse hano siri kwisi ku mafaranga make cyane wishyura ni ibihumbi bice cyane wishyura maze ukajya utangira ureba filime yawe yongera iminsi yo kubaho ini filime yindi yongera iminsi yo kubaho ndetse nkushishikariza wo utarayireba wihuta kuko abandi bose bari kuyireba aka kanya ubu bamaze kwishyura amafaranga asabwa ya yandi nirwo mbabwira buri munsi barayishyura kandi bari kureba bitunze ndetse uhita ukora subscribe kuri YM The Future ndetse filime iziza buri munsi nta nubwo ari gusa hari the young beautiful riders nayo iri gusohoka aka kanya hakaba ndetse ni RAV2 ndetse n'indi giye kuza muri aka kanya indi giye gusohoka ndakugira ngo rero wishyure niba ushaka kugira ukomeza kududuba filime yongera imitsi kubaho nizi ngizi njye mbahereza buri munsi ndetse nawe wishyura amafaranga asabwa nayo ngawe gusa ni William The Future ndetse tudukurikirana kuri Instagram tuzatukugezaho filime mu kuburyo uzajya uzibona mu buryo bworoshye cyane kuri YouTube channel yacu ndabakunda cyane cyane wewe wishyura kuri zemero ugiye kubona kuri filime maze dutangire tududube dukomeze maze uzajya ureba filime nziza ndetse urebe n'ukuntu uzajya wongera iminsi yo kubaho ukajya ureba udufilime twiza twongera iminsi koko Iya ni William The Future. Iya ndababwira kuri filime nziza gize ni gizizana. Ukubeshya kabisa. Ukubeshya zakubeshye ni byo mundu uri kuri filime zongera iminsi yo kubaho. Bazakubwira ibindi byose. Iya ni William The Future. Ndetse mu buryo bworoshye uca kuri WhatsApp business yacu cyangwa se kuri Telegram yacu wandika amagasobanuye kuri WhatsApp ni nimero 0788 79 2391 ni nimero nivugiye zimbaruyeho usanga handitseho William ibonye William urazohereza ndetse ugahita uvugana na Iberi ukoreza amafaranga asabwa akubwiye ndetse ugahita utangira ukareba hano hose uri ku isi ndabakunda cyane cyane ubwo filime turacyadudura twebwe ntabwo tujye dutinda ntabwo ibintu byo gutinda mu nzira bitinda ubwo kanyuma yakangaka turi dukomeza tududubi ubwo narinkishishemo gatangiye kubabwira uburyo kimuzajya muri aba filime zongera iminsi yo kuba buri munsi ni filime y'urukundo ndetse iri banga riri hagati ya Nevo ndetse na Alpu aho bakoze mariage mu buryo bw'ibanga ndetse kugira ngo bazabane ndetse babane mu buryo ariko butari ubwa nyabwo ariko ari kugira ngo ndetse undi ahereje mu bukore ahereje impyiko mama w'uyu musore Albe ndagira kuri kiri bas mucikwe rero ndabukunda cyane cyane bas ni buri kuri ya mu rukuruzi magnet rwogera ya yeah.